ubwo umwana akararire cyane umugabo akumva bari kumusakuriza akumva urwo rusaku ni rwinshi umugabo akavuga ati rero mufite muri kino cyumba ujye gufata ikindi cyumba hanyuma mujye muraramo mureke kuriya musakuriza noneho ari umugabo we kandi icyo gihe abana benshi tugereranyije bagiye bamara byibura amezi atatu hari abatarira hari abamara ukwezi kumwe ariko tugenekereje amezi atatu byibura ibaze kumara amezi atatu udasinzira wewe urumva ari mu rugo nayo nta nubwo aruhutse n'iminsi ibiri akomereje yakoze akazi akiva no kubyara ibaze umugabo akavuga ngo ngewe ngo sinzi arya ibiryo umukozi yatetse ngo ngewe ngo ntabwo nzambara imyenda ngo umukozi yameshe none se uwo mugore urumva azamera gute ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show nk'uko bisanzwe turi mu busitani bwa St Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho wari usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ikaze kuri mwese mukurikira Host TV Show ibiganiro byacu bya buri munsi nizere yuko mumeze neza aho muri hatandukanye mbaye ikaze rero mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi njyewe nitwa Host Nishimwe ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe n'umutumirwa wacu umaze kumusanga urasi ko twabyita kanya yego sibyo nanjye nitwa Gisele Kanyana Uwimpaye ngwaye ikaze urakoze cyane urasa neza cyane Gisele merci Gisele ndumva ari ubwa mbere ndivuze kandi abantu baranyita ni bake rahira abantu bose bakwita Kanyana banyita Kanyana Kanyana hari ukuntu wumva ari ryiza hari n'abantu twiganye nko muri primaire bazi bakunda kuvuga bazi nyine Uwimpaye muri make biterwa n'ahantu n'abantu nyine nk'abantu twakoranye banyita Gisele abantu bandi twisanzuranyeho bakanyita Kanyana abandi bakaba nyine ntiwamenye byose ndayita ariko irizwi cyane ni Kanyana Kanyana ni ryiza rifite ukuntu riri ritari basa bose ndakuremeye n'akazina keza n'igisobanuro ni cyiza nyine ni ryiza n'umuntu uryumvise nyine ntabwo apfa kunyibagirwa nyine ubanza koroshya ukuntu karoroshye gafite n'ukuntu karyoshye kanya ngo wahe ikaze rero nanone kuri Host TV Show nizere yuko ibiganiro twagiye tugirana wenda wagiye ubona feedback nziza abantu bakubwira hariho umuntu nabonye yanabyanditsemo muri komantere ngo iyo abonye ikiganiro cyawe aho akibone hose ngo ahita agisharinga atitaye ku kintu kirimo ubwo ni ukuvuga abakwizeye abagufitiye icyizere cy'uko murakoze ni ukuri kandi nyine mva buriya dukwiye kujya dushima abantu iyo umuntu urabona bino biganiro tuba turi gutanga cyangwa se ibyo dushyira kuri family pillars ni ibiganiro ni nk'ubujyanama iyo umuntu rero akugiriye icyizere akaguhamagara akakubwira ikibazo afite akakubwira ko ari wowe muntu wa mbere akibwiye mu buzima bwe kandi ikibazo kimaze imyaka itanu ingahe akakikubwira ni ukuri aba akwizeye rero kandi njyewe umuntu ungiriye icyizere mba numva nyine ushimye cyane mba numva mwubashye kuko akenshi baba bananduta wenda abatungana ni bake nabo nduta ni bake nabo baranyandikira bakanampamagara ariko ni ukuri kutugiriye icyizere turabibashimiye cyane ni ukuri ni byiza gushima ni byiza kandi ko kwa mugani umuntu akufitiye icyizere nuko hari n'icyaba yakubonyemo nawe hari icyo wamuhaye kiba gituma nyine kuko abona ari wowe muntu akwiriye kwibira iryo banga rimuremereye mu mutima rya bari muremereye harya bakeneye inama akeneye undi muntu nyine abwira kuri icyo kintu kugira ngo abashe kuruhuka ni byiza kandi yuko n'ubundi nimba unafite ikintu kikuremereye ujye ureba umuntu umwe mu bantu bose ntabwo wamubura ni ukuri wahamagara hanyuma ukamubwira ariko ntubigumane mu mutima wawe wenyine ngo bikwice hanyuma rero Kanyana uyu munsi mu kiganiro cy'ubushize turimo kuganira baratubwiye ngo utatuzaganire kuri depression y'abagore bafite abagore bafite depression nyinshi cyane hari abashakaga kuvuga iki iyo depression bafite ni depression bwoko ki bimeze bite kuko tutari buvuge nk'inzobere mu buzima bwo mu mutwe
wenda reka tubihuze n'ubuzima abagore babamo bwa buri munsi n'inshingano z'umugore ariko wenda hari n'umuntu udafiteho n'ubumenyi na bukeya wenda twagerageza kubivuga ariko muri kino gihe nyine ni indwara isanzwe cyangwa se imaze kumenyerwa abantu bamaze kumenyera ko ari indwara ibaho dukunda kuyita ko ari agahinda gakabije cyangwa se agahinda gasazi mbese agahinda kenshi cyane uvuga ngo agahinda umuntu asanzwe akagira wabuze uwawe wahombye wenda akazi wavuye ku kazi cyangwa se bakwirukanye muri make ikintu nk'icyo ngicyo urabizi ikintu kikubayeho nk'icyo urababara kariya agahinda rero umuntu agira cyangwa se uriya mubabaro umuntu agira iyo bimaze igihe kigera ku byumweru bibiri bidahinduka urumva none ushobora kumva babaye ukanarira cyane akuri mugoro ukaba urimo guseka avuga uti ibintu byambayeho shamba nyine ugahamagara nanone ukabibabwira mukabiganira akaba ati ihangane wenda ugatangira no gushakisha ubundi buzima ibyo ntabwo ari agahinda gakabije ariko iyo bimaze ibyumweru bibiri ukiri muri ako gahinda ubwo utangiye kwiyanga kuko nibyo bimenyetso ibimenyetso byayo utangiye kwiyanga utangiye kumva bya bintu byagushimisha cyangwa se byagushishikazaga bitagihari muri make nta munezero ugifite ugatangira kumva ubuzima bubishye kumva nta kizere cyo kubaho ufite ukumva muri make ukumva wihebye ukaniyanga tuvuge neza nk'umuntu wakundaga kwambara neza umva noneho ugatangira kwambara imyenda idafite itajyanye ugereranyije n'uko wari umeze abantu bakuze barakureba bakabimenya akabona ko hari cyahindutse noneho ushobora no kwiyongera ibiro ibiro bikiyongera cyane cyangwa se bikagabanuka cyane bidashingiye wenda ngo wariye cyane cyangwa se ngo wabuze iki muri make nta cyabaye kijyanye n'imirire nta regime wafashe ukabona nyine umubiri mbese ukabona urimo kunanuka ibiro bigagushiraho cyangwa se bikiyongera cyane ku rwego rwo hejuru cyangwa se ukumva ushaka kuryama ukumva muri make ukumva wahora usinziriye cyangwa se noneho kuryama bikanga burundu mbese ni kimwe cyangwa ikindi ugatakaza apeti ku muntu ushaka kurya ariko burya ushobora no gushaka kurya cyane noneho ibyo byose birashoboka noneho rero ibyo bintu iyo bimaze ibyo bimenyetso nyine kumva umeze gutyo kumva utameze neza mudi yarabaye mbi mbese wumva ibintu byarakubihiye ukamara ibyumweru bibiri kuzamura burya nubwo babyita agahinda gakabije naho ubundi rero agahinda ko turakagira buri munsi uyu munsi nshobora guhura n'umuntu wagize ibyago nkababara rwose umunsi ukira nameze neza ariko noneho iyo bimaze ibyumweru bingana gutyo bidahinduka umeze kimwe wumva rwose ya mudu watangiranye ariko bikimeze ubona izo mpinduka ibyo bimenyetso bikomeza kugaragara desimene zikagera kuzamura buriya agahinda gakabije kaba kageze nyine nibwo icyo gihe watangira kubyita gutyo ubwo rero nyine ni ubumenyi bw'ibanze wenda umuntu yabaha kugira ngo umuntu wese agahinda afite aka kanya kandi wenda katarageza kuri icyo yego bitakwitwa depression rero ibingibi impamvu navuga gutya nyine nagira ngo abantu bumve ibintu turi kuvuga ngo ni ibiki rero kuko tugiye kuvugana na depression abagore bafite cyangwa se agahinda gakabije abagore bafite kugira ngo tubivugeho neza ushobora no gukora research ntubibone ariko iyo ugenda witegereza abantu batandukanye urabibona ibintu tugiye kuvuga ntabwo ari ubuzima bwanjye ni ibintu biri rusange mu bantu umuntu agenda ahura nabo ibintu turi gukora muri ino minsi bituma tumenya ubuzima bw'amafamiliya bw'imiryango n'ubuzima abagore babayemo agahinda rero gakabije k'abagore kari guturuka cyane cyangwa se gashobora guturuka cyane ku buzima babamo n'abandi bose bituruka ku buzima babamo n'ibintu bahura nabyo ni gutyo gutyo ariko n'abagore bo ubuzima babamo inshingano zabo ibyo bintu iyo bitagenze neza uko babishaka mu buryo nyine biri buborohere nyuma y'igihe rwose bagira agahinda urabona inshingano z'umugore wundi mu rugo nyine uko biba bimeze uko tumenyereye ntabwo ari abantu bose ijana ku ijana ariko ubundi muri rusange uko tuzi cyangwa se uko tubona imiryango ibayeho umugore nyine ashinzwe mu rugo ubuzima imibereho myiza ashinzwe imibereho myiza nyine y'umuryango umugore ubwo ni hahandi umugore arareba ibyo guteka arareba isuku niba afite abana arabareba arabareberera yite ku mugabo niba hari n'abashyitsi abiteho yite ku mibanire myiza y'umuryango n'imiryango yindi mbese umuryango mugari
ibyo byose noneho ibyo ngo byende kuvuga muri rusange muri rusange abagabo ntabwo biba bareba iyo mvuze muri rusange hari umubare muto nyine w'abagabo ufatanya n'abagore babo ariko muri rusange ibyo ni inshingano z'abagore izo nshingano rero umugore yatabonye umuntu zimufashamo ntabona umuntu umwereka urukundo mu gihe ari gukora izo nshingano ziba nyinshi bikamurenga wenda tugenda dufata ingero kugira ngo byumvikane iyo tuvuga gutya bari bikiri ibintu biri vague ntabwo bisobanutse reka wenda ngo nk'urugero hari umumama twahuye muri 2020 agiye gukingiza umwana ntago muzi namwe turi kuganira ahetse umwana umumama mwiza ubona mwiza nyine mbese ubona ukavuga utadira umuntu mwiza atangira kutuganiriza tubwira nyine inkuru ye y'ukuntu yabyaye bikamuhindukana ubuzima bugahinduka ubwo yarabyaye yabyara umwana umwana nyine akazajya ararira hariho abana bararabarira akararira kandi we urumva ntabwo mbizi niba yari afite akazi ariko urumva niyo yabaga afite yari afite konje ubwo cyangwa se nta nako yari afite noneho umugabo afite akazi nyine akora buri munsi atikorera afite ahantu nyine akora ubwo umwana akararira cyane umugabo akumva bari kumusakuriza akumva urwo rusaku ni rwinshi umugabo akavuga ati rero muve muri kino cyumba ubwo bari mu cyumba kimwe nyine muve muri kino cyumba ujye gufata ikindi cyumba muri iyo nzu nyine hanyuma mujye muraramo mureke kuramo musakuriza uko nyine ndi kubivuga noneho hari umugabo we hari umugabo we umugore nyine ubwo ntabwo ndero kubigenza aragenda ariko mu by'ukuri agiye ababaye kuko kuvuga ngo muri kunsakuriza kandi nese yaje afite umwana nese umwana kugira ngo bamubone nyine si hagati yabo nyine si umwana yavuye nonese babyara bose ntibishimye muri make nyine ibaze icyo kintu noneho kandi ubwo umugore wenda yari yabyaye ababaye n'ubundi imibabaro y'abagore bari kubyara nyine yatandukanye ubwo umugore abagiye mu kindi cyumba ariko ubwo ajyanweyo n'agahinda kumva ko atakiri kumwe n'umugabo mu cyumba kandi we yifuza kuba bari kumwe wibuke ko impamvu biremera ni uko uwo muntu nk'umugabo nyine turi kuvuga umugabo n'umugore ni uko umugabo wamusanze umukunda uba wumva nyine ari umuntu uba ari umurutisha abantu bose wumva ari we muntu wabwira ibintu byose ariko iyo ubonye bitari bugukunda rero agahinda karaza ubwo umugore aragiye njya mu cyumba muri iyo minsi umukozi baranagiye umukozi nyine abafashaga imirimo baragiye umugore asigara aho ngaho wenyine umugore agomba gusukura inzu kandi inzu yabo ni nini niko yavugaga umugore agomba gusukura inzu ukayigira neza umugore agomba gutegura imyenda nyine ye n'iy'umwana umwana abafurirwa buri kanya n'iy'umugabo agomba guteka iyo mirimo yose agomba kuba ari wikora yumva nyine nta mukozi wari uhari agomba guteka agomba gukora ibintu byose nyine agomba kubikora umunaniro ukamwica kandi na nijoro atari buryame ku manywa ntari bubone uko aryama kubera imirimo ari myinshi agomba gukurikiranya noneho na nijoro ntari buryame kubera nyine umwana arararira kandi icyo gihe abana benshi tugereranyije bagiye bamara byibura amezi atatu hari abatarira hari abamara ukwezi kumwe ariko tugenekereje amezi atatu byibura ibaze kumara amezi atatu udasinzira uwo mugore mu gihe yari ari kuvuga iyo nkuru yari ahagaze ndabyibuka twe twagiye gukingiza mu gihe yari ari kubivuga nyine ahagaze ubwo n'umwana n'ubundi yaramuteruye niba yaramuhaye umuntu ngo amumufashe ahagaze nyine kwa kundi umuntu wumva wenda yicaye cyane ashaka kuruhuka icyo gihe arakibivuga ahita atakaza ubwenge ahita agwa yikubita hasi noneho ukuntu yareshyaga nyine b'abantu babashinguye nyine ubona ari igisore nyine na n'ubundi biranshira munange ubanza nyine byarambabaje cyane cyane ahita agwa hasi bahita bamufata bamujyana mu modoka ako kanya bahita bamujyana umwana bahita abandi bantu bari bamwegeye bahita bamukingiza bahita bamumushyira arataha urumva no kuvuga inkuru ntiyabishoboye ahubwo se yarabibabwiye utaraharenga yababwiraga mwari muziranye cyangwa wiya iyo abagore bahuriye ahantu hamwe baje gusaba serivisi imwe ntibabura kuganira ati shaka umwana wanjye byenze gutya cyangwa se umugabo wanjye nyine kuganira ubuzima mushobora kuba muhuje nk'uko mwahurira ahantu muri abanyeshuri mukavuga iby'abanyeshuri nuko arabivuga ahita agwa hasi n'inkuru itararangira numvise mbabaye mu mutima wanjye birandenga nyine ubwo ni urugero naguhaga rw'inshingano z'umugore ibyo byose nyine arabikora nyine wenyine igihe cyagera imbaraga zigashira iz'umutima zigashira noneho rero reka mbihuze n'inzozi niyo nkunda guhuza
ubuzima umuntu abarimo n'inzozi ze kuko iyo inzozi utazigezeho utazirotoye rwose ngo uvuge uti mbigezeho n'undi ntabwo ubura kugikubabaza wibuke ko ubuzima bw'umukobwa kereka wenda umukobwa uciriritse ubuzima bw'umukobwa ntabwo mu buzima bw'umukobwa ntabwo inzozi ze ari ugushaka umugabo nyine gushaka umugabo ni kimwe mu byo agomba kuzageraho ariko ntabwo ariho inzozi ze kuko hari n'abatifuza gushaka hari n'abadashaka arababikira nyine ariko akaba afite inzozi avuga ati ndashaka kuzajya kuri iki kintu mu buzima bwanjye ngomba kuzapfa byibura izina ryanjye rigasigara rivugwaho ibi bintu ubuka rero tuvuge ko inzozi ze atari ugushaka umugabo inzozi nkuru atari ugushaka umugabo atari no kubyara ariko ni ibintu byo yifuza gukora niyo mpamvu yashatse none harashatse abayeho muri ubwo buzima ubwo nyine ntaryama urumva no kwisiga ntiyisiga no kurya uwo mugore avuga ko atabona n'umwanya wo kurya ntabona umwanya wo kurya kandi agomba konsa kandi konsa nyine kuvuga ngo mu mubiri we nyine agomba kuva amashereka kugira ngo agaburire umwana nyine ubwo uko yonsa araza no gusonza kuko ntabasha kureka ipera kandi ibyo kurya birahari ariko ntafite umwanya wo kubirya noneho rero bimubanye byinshi ananiwe kubijira noneho tekereza izo nshingano zingana gutyo hanyuma wongereho ko atarizo nzozi ze wenda yifuza kuzagera ku bintu n'ibi n'ibi none ari kubona n'ubuzima bwe ntabwo afite agahinda rero karaza agatangira kumva nawe atazi ibyo arimo agatangira kumva cya cyizere cy'ubuzima nyine kumva ntacyo kuko igihe cyose utari gukora ibintu wifuza gukora mu buzima bwawe nyuma y'igihe runaka ushobora kwihangana umwaka umwe ibiri ariko nyuma y'imyaka itatu n'ingahe ubona urimo no gukora anniversaire zigenda ziba utangira kwibaza ibyo urimo wowe umuntu atangiye kubona ibintu biri kumubaho mu buzima bwe atari ibintu yifuza nyine atangira kugira agahinda nibwo usanga nubwo ntabwo navuga nk'aho ari research nakoze 100% wenda ngo mbe mfite data za nyazo ariko iyo urebye neza usanga umugore ashobora kuba mu rugo akarubamo kubera guhora asavinga abandi ari kwita ku bana ari kwita ku bakozi ari kwita ku bashyitsi ari kwita ku mugabo igihe kizagera agasigara yumva nta n'agaciro afite kuko we nta muntu umwitaho kandi abantu umugore ari kwitaho kubera ukuntu abagore bakora ibintu neza umugore arateka akabona ni byiza aho yasukuye ni byiza aho yagize gute byose biba byiza abantu ari kwitaho barateta bumva nyine ibintu byose ari byiza ubwo madamu hari ibyo bumva nk'abagabo kambwire madamu anshyuhereze utuzi nyine ibintu byose kubera ko umugore nyine byose arabikora kandi akabikora neza rero abandi nyine bakajya mu buzima nyine bwo kumva batese umugore rero we ari kuvunika abasavinga ariko barimo kurelagisa bo bararuhutse bameze neza ndetse n'uwagira ikibazo reka tujye nko ku bagabo uzareba abagabo iyo bafite ibintu byabatesheje umutwe bababaye wenda yanavuganye nabi n'umugore cyangwa se hari n'ibindi bibazo byaturutse hanze byamutesheje umutwe apfa kuba afite nk'agafaranga cyangwa se niba adafite amafaranga afata umwanya akitemberera agatembera noneho iyo afite amafaranga ajya kwigurira kamwe agahamagara inshuti ikaza bakaganira mu gihe bari kuganira nta kibazo aba afite baragana nyine by'abagabo nyine ngo barimo kuganira ngo ni diru ibikidazi rumva kuko abazi ko mu rugo byose bimeze neza umugore arahari niba bafite abana ubwo ari kubitaho cyangwa se niba batanahari ariko nyine ibyo mu rugo umugore ari kubikora hanyuma agakora ibyo atuje niyo siteresi afite akaganiriza mugenzi we bikoroha umutima uri hamwe bikoroha kandi wenda ntabwo wenda turi buze no kubigeraho ikintu kimwe mu bintu byakiza depuresiyo n'ubundi ni ukuganira ni ukuganira wanaganira n'inshuti yawe wanaganira nande gusa noneho iyo byabaye indwara nyine ubona ko rwose bimaze igihe kuko ishobora kumara igihe kinini gusa icyiza cyayo ni uko ikira amahirwe ahari ni uko ikira iyo ugiye kureba abaganga b'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe uburyo bwa mbere bakoresha bakuvura ni ukuganira barakuganiriza baba bafite uburyo bakuganirizamo ukavuga uko ugenda uvuga bigenda byoroha rero umugore umeze gutyo ntabona n'umwanya wo kuvuga kandi urumva mu gihe we umugabo we hari akabazo yagize we ahita asohoka ashaka inshuti ye baganire bagire gute atahe ibyo bintu byanamushizeho umugore rero umerewe gutyo ntabona umwanya wo kuvuga ndetse wavugira he ndetse ufite ibaze nk'uwo nguwo wari ufite umwana urararira ku manywa aba ariko kanya abonye niba umwana asinziriye ugahita ariko atereka mfure wenda yamara gufura ati reka ntike vuba umwana atarakanguka umwana akaba arakangutse bihiye ariko atararya akaba agiye kwita ku mwana umwana akongera gutyo umwana yaje ari umugisha ariko atangiye kuba isoko ya siteresi urumva noneho rero none se waba ufite umwana umeze gutyo ukirirwa ugenda ngo ugiye gusura abantu ngo muganire none se telefone yo wayifata ukamara isaha uri kuvuga ngaho rero urumva
kandi noneho wibuka ko abagore twabujijwe muri za nama batugira ngo ntugomba kumena ibanga ry'urugo ntugomba kuvuga amakuru yo mu rugo kuko urumva nk'ibyo ngibyo uramutse ubivuze umuntu ahita avuga ati mbega umugabo utagufasha mbega umugabo w'umwana mubi ngo sibanga ntuburimenye uburimenye kandi umugabo ukamuha uramutanze none se ubwo nyine bikagenda gute kandi nawe n'utabivuga nawe uraburi nyine ugapfa nyine naho ngaho agahinda gashingiye noneho hari ikindi rero hari ikintu mu by'ukuri umuntu nk'ubara umuntu wo kuvuga ati ariko hano abagore n'abanebwe ko kuko ubundi ni inshingano z'umugore nyine nta kundi twabigenza noneho uretse ubu ngubu haje ireme ry'uburinganire byibura abantu bashobora gufashanya n'umugabo akaba yateka n'umugabo akaba yaterura umwana ariko ubundi ni ukuri kera mbese tuvuge mu muco wacu mu rwanda byari inshingano z'umugore ni nabyo umukobwa yabaga yaratojwe guhera ku myaka 12 yabaga ari kubitozwa neza noneho kandi na mbere yaho umwana w'umukobwa nta shuri ryabagaho umwana yabaga abana na nyina akareba byose umwana akagira imyaka yo gushaka abizi niyo mpamvu bashakaga afite imyaka 14-15 ariko urugo bakarushobora uyu munsi rero twebwe tuba twaragiye mu ishuri batwigishije gutekereza batwigisha kurota batwigisha kugira inzozi intego batwigisha mbese bagira gute se baradukangura noneho rero abo bo hambere niko byari bimeze izo nshingano zari zabo kandi umugore nta handi hantu yabaga n'ubundi azajya n'ubundi umugore rwose destination y'ubuzima yari mu rugo umukobwa umukobwa nyine yabaga amaze gushaka nyine yakomezaga iby'urugo akabyitaho byose ntabwo yatekerezaga ngo wenda ngo nzakora ikindi ki nta kindi yabaga ashinzwe umugabo nawe yabaga ashinzwe guhahira urugo akajya guhiga wenda nyuma aho batangiye kujya banahinga bagahinga ariko nyine ya mirimo yo mu rugo rwose ikaba ari iy'umugore rero igihe cyose uri ahantu ugomba kuba uri nta kibazo n'ubundi ugira nyine urabikora kandi kera n'ubundi babaga batunze bateye imbere bagafite n'abagaragu n'abaja ubwo rero ubu ngubu wenda impamvu nabivuze ni uko navuga ngo hari uwatekereza ko turi nk'abanebwe uyu munsi twaragutse noneho n'ubuzima bwarahindutse ibyatungaga abantu bo hambere si byo bidutunga ubu kera babaga bafite amasambu bahinga kandi niwe muntu ibyo aribyo byose biva mu murima akaba awufite kandi bikaba birimo nta kibazo ari bugire none si uwakubwira ngo ibyo kurya birahari ibyo kunywa birahari ibizatunga abana bawe birahari kugeza mu myaka ingahe abahungu n'abakobwa ababyeyi bose bazabona aho bubaka wagira siteresi y'iki nta kibazo wagira uyu munsi rero nyine ibyo byose ntabyo dufite ntagiye utekereza ko turi abanebwe twananiye ingo cyangwa se turi kugumura abagore nyine ngo babone ko ibintu bikomeye ubwo rero izo nshingano kuzishyira ku mugore muri ino minsi akazikora wenyine ni ikibazo pe kubera ko afite n'ibindi bintu atekereza cyane ko umugabo we nta mugabo kereka bake cyane niyo bashobora guhaza urugo agatanga ibikenewe byose nta kibuzemo umugore adasabwa kwihangana nka kundi ngo niba umugore wenda ashaka imodoka ihangane yumva imodoka ngirahenze ngo ntabwo nyine nta byo kwihangana bihari si bake ni bake rwose abandi bacyafite ibyo bagomba kugeraho hanyuma rero reka duhuze noneho za nshingano zo mu rugo tuzihuze nuko afite izo nzozi zindi ashaka kugeraho nawe cyangwa se mu rugo ari kubona ibintu bitagenda neza hari umugore ashobora kuba ari mu rugo yarabyaye ni byiza afite uwo mwana ariko yabuze pampa uzi siteresi iyo umugore yabuze pampa none se umwana yabuze umugore yabuze wenda ifu y'igikoma ngo anywe igikoma umwana yonka urumva wa mugisha waje wa mwana umuntu yifuzaga araje ariko hari ibigeragezo mu rugo byo kubura ubushobozi bwo gusigasira wa mugisha noneho rero akaba avuga ati ndumva nshaka gukora akazi ndumva nshaka gukora bizinesi ariko biri guhura n'uko inshingano zo mu rugo zabaye nyinshi noneho rero hari abagabo bagoye atifuza ko umugore agira umukozi mu rugo kandi hatabuze amafaranga yo guhemba umukozi iyo amafaranga adahari abantu bose babaho nyine bagerageza bafashanya uko bashoboye ariko hari abagabo ibaze umugabo akavuga ngo ngewe ngo sinzarya ibiryo umukozi yatetse ngo ngewe ngo ntabwo nzambara imyenda ngo umukozi yameshe nyine byose ugomba kubikora aho mu nzu he hose isuku igomba gukorwa nawe niwe mugore ugomba kubikora akubwira ibyo ngibyo ngaho ibaze akubwira ibyo bintu kandi no mu rugo bizwi zose ibikenerwa byose atabitanga none se uwo mugore urumva azamera gute ni ukuvuga ngo atangira gutekereza ukuntu azakora ibyo ni ukuri ni byinshi urumva kubitekerezaho
ukuntu ugiye kubikora urabyuka ukorope numara gukoropa kandi kubera ukuntu abagore bagira isuku ubu nubona n'umugore udafite isuku uzamenye ko nyine afite ikibazo afite imbogamizi afite ibintu byo gutuma nyine adakora iyo suku cyangwa se wasanga nawe afite ako gahinda gatuma atari kubasha kwita kuri ibyo ngibyo ariko ubundi isuku iri muri kamere y'umugore cyangwa se yumva agomba gusukura nubwo atabikora nonaha abazi ko ari buze kubikora noneho rero atekereza ukuntu ntabwo ari bukorope nabi cyangwa kubure nabi agomba gukoropa agakubura niba ibisabwa gukorwa byose akabikora akongeraho wenda niba afite abo bana nabo agomba kubitaho uwo mugabo iyo myenda yari yafuze agomba kuyimuterera ipasi ubwo wenda turi kujya mu cyiciro runaka kuko bose wenda nubwo batera mu pasi ariko ubwo ni muri rusange cyangwa ni urugero hanyuma niba wenda hari n'ibyo arya ubwo nyine umugabo ndashaka gutekerwa n'umukozi niba umwarimu munamufite urumva ntabwo mwamukimugize hanyuma ukajya no guteka ibyo ngibyo ari bugenda nkweye cyangwa ariye niba harahari bujye ubwo nanone amasaha yo kuza wenda gusukura n'imyenda yo gufura akaba arageza agafura akaza no guteka kandi ugagomba no kujya guhaha urumva byose akabikora umunsi urangira umuntu ananiwe cyane umurimo wo mu rugo yarananiza cyane bukirananiwe noneho kandi wa mugabo ubwo nta nubwo ari bunamushime ako nta kandi kantu kiyongeramo gashobora koroshya ubwo buzima ubwo mugabo nta nubwo ari bumushime hanyuma ubuzima bugakomeza gutyo umunsi bikaba iminsi ibiri ukwezi umwaka imyaka ibiri uwo muntu ari kubona ko ibyo akeneye mu rugo atabibona nubwo umugabo amubwiye ngo ntabwo ashaka gutekerwa n'umukozi burya n'ibyo guteka ntibyoroshye kubibona umugore wamusigiye 5,000-10,000 cyangwa asanga bitewe n'ubushobozi umugabo abona arafata 5,000 bene abagabo nijya kubwira ati ngewe ngomba kurya inyama buri munsi cyase niba gatana bivuga ariko ari umugabo ushaka kurya neza ibiryo byiza rero birahenda kandi utatanze amafaranga ibiryo byiza birahenda nyine arya bayatanze akogo abona ko ugomba kwiyaranja urumva ibiryo byiza birahenda kubera iki ntabwo wafata imboga ntabwo wazishyira mu mazi ngo uzarure ngo zibe ziryoshye bisaba nyine utwo turungo duke n'uduke guteka gutya ibyo uhuza n'ibindi byo utandukanya gutyo kuri bo byarebeka mbese nyine guteka ngenzi kuri umuhanga urabyumva urumva si byose simbona uzi guteka urumva noneho rero afashe ibyo 5,000 agiye gutekereza ukuntu agomba kuvamo kandi agomba no guteka indyo yuzuye kandi isirimutse atekereze ukuntu agiye gufatamo 5,000 hagomba kuvamo amata kugira ngo aze kunywa icyayi wenda n'isukari ntayihari wenda hagomba kuvamo n'inyama ko zingana sinkuzi hagomba kuvamo na karoti ubwo ari kubara ikiribugurwa 100 ikiribugurwa 200 ikiribugurwa 500 igihumbi tekereza iyo mibare ubwo iyo mibare yazaguteza imbere ryari noneho agatekereza za nzozi ze agatekereza n'ubuzima arimo akabona ntabwo biri guhura ubwo rero niho navugaga inti abantu baterwa agahinda gakabije n'ibintu biri kubabaho batifuzaga cyangwa se bibananije noneho ubwo buzima bubaye mu kwezi kumwe umwaka 2-3 agira ngo aneze neza akumva arananiwe burundu akumva natangiye no kwiyanga nubwo usanga umugore ngo umugabo akaza kuba ati umugore wanjye twabanye neza ariko yarahindutse asigaye ansuzugura n'insuzugura agira ngo arakomeza gukubaha gute cyangwa se arakomeza gukwereka urukundo gute nawe yageze aho ngabona ibyo arimo ntabwo akwiye kubibamo nawe n'urukundo ntarwo yifitiye yes urumva yatanze urukundo rwinshi nawe akeneye wamukunda ntari kumubona noneho rero hari igihe natekereje maze gutekereza ibintu byose ndavuga inti abagore biteje imbere bakwiye gushimwa kuko umugore wasavayivinze ibyo bintu kuko umugore nubwo atagumye mu rugo ngo ibyo byose abikore ariko aho ari ku kazi aba ari guhamagara hamagara wa mutantine yasize mu rugo wenda kumufite umufateka gutya ukaranga udushyimbo gira gute na gute niyo mpamvu usanga no mu kazi akenshi bafata akanya ko kurangara agahamagara niba hari wabashije kugira umwana agahamagara umwana yariye umwana yabyutse umwana ku munsi bukira hamagaye nk'inshuro 100 mu rugo urumva rero n'ubu n'umugore yiteje imbere bigakunda ukabona rwose afite ukabona afite intege zo gukomeza gukora mva ni ukuri abantu bajya babashimira bari abagore kuko aba yakoze ibintu byinshi noneho rero ibyo ngibyo wenda tutangaho n'ingero nkeya hari kese mperutse guhura nayo y'umugore nyine yabaye mu rugo nyine yita ku rugo nyine nk'uko kose nta mukozi agira arakora akazi kandi ubwo yashatse ari umukobwa wihagazeho umukobwa uzi gushakisha udufaranga bimwe byakunga agakora ibindi mbese ni umukozi muri we
hanyuma nagiye kuba mu rugo mu rugo rero kari akazi ntabwo kajya agahinduka ni ugukoropa ni uguteka ni ugufura ni ukugera gute kwarura gukoza ibyombo kongera buri munsi byisubiramo umuntu rero ukunda gukora cyangwa se ukunda kwiga wumva yakora ibintu bihinduka akabona ubwo ikiri buhinduke wenda niba yatetse ibirayi wenda aza guteka ibitoki ariko ibyo nabyo nyuma y'umwaka ubona bimaze kuba bimwe urumva noneho rero umugore abaho ngaho arasama akomeza gukora imirimo yose afite ninda ndayiba nkuru amezi umunani amezi angahe abagore batangiye kunanirwa akomeza gukora ya mirimo nta mukozi afite arabyara avuye kubyara bukeye n'ubundi arabyuka akora ya mirimo kandi nyine abananiwe cyane nta mbaraga afite ubundi nta nubwo agomba kugira akazi akora abakozi ba leta cyangwa se n'abandi bose bafite ababakoresha babahakonje amezi byibura atatu we rero urumva ari mu rugo nayo nta nubwo aruhutse n'iminsi ibiri akomereje yakoze akazi akiva no kubyara arakoze ubwo nyine gukomeza gukora biramutera umugongo biramutera no kuva nyine ubundi abagomba kuruhuka pe abagomba kuruhuka kuko hari n'igihe no koza umwana aba atabishobora kubera ukuntu yanegekaye ariko akomeza gukora imirimo yose kandi umugabo arahari adashobora kumufasha nyine ntabwo yamufashaga umugabo nyine ari gushakisha ubuzima ariko mu by'ukuri si impamvu yo gushakisha ubuzima ari umuntu ubyitayeho nyine umuntu akwitayeho nyine haboneka ubundi buryo bwo kuruhura rero umugore igihe cyarageze nyine biramurenga asigara urumva ntiyabonaga n'umwanya wo kurya nawe ni uko kose nyine umuntu kubera aba profita igihe umwana aryamye akagira ibindi bintu akora kandi kubera ukuntu aba akunze umwana yumva agomba kwitangira umwana ntabwo yari ku umwana ngo wenda ye koga ntiyari ku umwana ngo ye kugira gute ntiyaguma mu rugo hadakoropye ntiyari ku imyenda ngo ibe idafuze kuko na tayifuri umunsi ashize aba yabaye myinshi muri make nta gahenge ageze aho ngaho rero biramurenga agera aho yumva adashaka no konsa umwana agera aho yumva adashaka no kumva umwana amuhamagara ngo mama kuko bimutera stress nyine inshingano zamubayemo nyinshi zirimo kugongana na za nzu ziyifitiye yumva agashaka gukora urumva biragongana neza acika intege twamujyanye kwa muganga urumva byamurenze ikibazo rero afite ntugire ngo hari ikindi kibazo afite wakeneye kuruhuka akeneye kuryama akaruhuka akaryama uzareba iyo uri buzinduke ngiye bijya bimbaho iyo mfite gahunda ikomeye mu buzima bwanjye ngomba kuzinduka nkora mu mutwe wanjye birimo kuko nyine sima nshaka gukererwa nta nubwo nsinzira neza iyo uri buzinduke cyane uratekereza wenda hakaba n'ubwo ushyizemo kareveye muri telefone wenda nibyara saa kumi n'imwe ndabyuka nitegure saa kumi n'ebyiri mbe ngiye mbese ibyo bintu ubwo buzima kubamo buri munsi biragoye ufite umwana ujya ku ishuri ufite uwundi wonka ugize byose umugabo we na ngarazinduka byinshi abo bantu bose rero ugomba kubyuka ugomba kubitaho ugera aho ngaho kumva ni akazi kabo niba bashaka ibyo kurya umwana ni akazi kakaruru kamwihorera urumva biramurenga neza kumva ntashaka no kugira umuntu areba abana yibagirwa amazina yabo urumva ajya kwa muganga aryamaho iminsi itatu nese amera neza yavuze ati kanya ati naruhutse ati naruhutse ndumva ameze neza ati ntabwo birashira ati ariko ameze neza amagambo yari atangiye kwivugisha nyine wenda iyo aba ari kera tugikoresha ya mvugo nyine ngo umuntu yasaze nyine ubundi yari yasaze kuko iyo umuntu avuze gutyo nibwo umuntu yumva icyo ashatse kuvuga ariko ni ukuri yagize ikibazo cyo mu mutwe urumva ni ukuri yatangiye kuvuga ibintu bidahuye ari kuvuga ibintu yatekereje nk'aho amezi birashize kubera iki na wa mugabo ntaboneka ngo baganire kandi muzi ko abagore muri diferanse mu bintu bitandukanyije umugore n'umugabo mu buryo buri siyantifike hari uko bavuga ko umugore abagore bakoresha amarangamutima abagabo bakoresha logike ubwo nyine byaba ni ugutekereza no gucukumba no kugira gute abagore bo baba batekereza mu marangamutima yo birababaje yo mbuse yo ibintu byose nyine abitekereza mu marangamutima yajya gukora ikintu ati buriya muntu se bari buze kubyiyumva mate bose beza kugira nyine mu marangamutima noneho iyo bagize siteresi abagabo bajya muri izo rasiyo bihugiraho bagafata umwanya wo gutekereza bagafata umwanya wo gukemura ibibazo byabo mu gihe abagore baba bashaka kuvuga umugore iyo agize siteresi aba ashaka kuvuga niyo mpamvu nyine ubona nyine umuntu ashaka kwivugira urumva noneho wa mugore afite izo siteresi zo mu rugo na wa mugabo ntaringa amubwire
kuko uwo muntu tuvuge niba yabyutse agateka akagera gute umwana akarira cyangwa akarwa akagera gute umuntu yabwira izo nkuru bikamuruhura ni uwo mugabo ukore bahuje ubwo buzima nta mubonye ngamubwire kuko kenshi umuntu nkongo ujya no kugira depression nahitewe n'ibyo bintu byo mu rugo mugabo bifite mu ruhare nubwo atana gufasha ariko hari kindi kintu yagukorera byibura ntibigere kuri urwo rwego nuko nyine umugore amera gutyo ariko yarambwira ati kanya ati yaba byakundaga singaruke muri uru rugo byibura mbere y'icyumweru kubera iki iyo hari nyine inshingano ziba ari nyinshi ndabwo ese nta wenda umukozi mwashatse umukozi nyine kumva icyo kibazo cyabayeho nta mukozi bafite kandi bamugize niyo bamugira amezi abiri byakunda nta bushobozi bafite se bwo kuba babasha barabufite barabufite ariko ubushobozi tuvuga twebwe turi kuvugana ubwo mu mafaranga ariko hari ubushobozi bwo mu mutwe hari wenda ntabwo umuntu abitekereza cyangwa se ntabwo umuntu ashaka kubikora urumva ibintu nk'ibyo nyine ntawamenya urumva ariko nyine naho ngaho ibibazo biba biri noneho hari abandi ubwo n'umugabo wenda utabasha gutekereza cyangwa se utabishaka cyangwa se wikunda ushaka wenda ko ibintu byose umugore we ubikora kuko ibyo byose umugore wawe uramukunda kandi uzi ko ari umugore wahisemo ushoboye kumva nyine agomba kugufurira umwenda hari abantu badafata abakozi bo mu rugo neza kumva ko umukozi wo mu rugo ari umuntu nyine uciye bugufi ari umuntu wo hasi utamukora no ku mwenda bene aho ngaho nibo bakoresha abagore imirimo ngo ntabwo ari buryo ibyo umukozi yatetse ntabwo ari bwambara imyenda umukozi yafuze kandi nyamara umugore afite inshingano nyinshi hari abandi rero bafite abagabo noneho b'abanarisisite abo ni babandi nzi ko abantu benshi batanakizi ntujye ubona wenda mu buhamya abantu bagenda baguha cyangwa se ubona n'ahandi abagore batanga nk'ubuhamya akenshi impamvu z'abagore n'abagabo barahari ariko abagore ntibakunda gutanga ubuhamya abagore bakagaragaza ukuntu abagabo bajya babakorera ibintu bimwe amwica mu mutwe uri mubi nkawe ibyo nibyo uba wambaye mbese umugabo kandi akaba ashaka ko umwubaha cyane umwubahe mukora ibintu byose noneho wowe agufata uko yishakiye uyu munsi yakubwiye nabi ejo niba hari ikintu ugiye kugeraho yatangiye kwivugisha neza wumva iki n'iki wenda nk'umugore yaba akora akazi igihe cyo guhembwa cyaba cyegereje umugabo akaba umwana mwiza akamwana mwiza akamusekera shirire shamva ngenda gukunda ni ukurura umukozi ugize gute kandi umugore amaze iminsi ajya ku kazi arize kuko namubwira ati nk'ubwo wowe ugiye gukora umuntu aguha akazi ni muzima ubukurikira bwawe ubundi bwowe ujya mu kazi ugakora iki noneho igihe cyajya kujya cyo guhembwa umugabo akaba umwana mwiza nyine babyita manipulasiyo nyine akagukina akagukinisha agakinisha amarangamutima yawe kandi abagore n'abana beza bahita babyumva wowe batangiye gufata umwanzuro uvuga uti ariko uyu mugabo uri kongera gutya ngenge no kuva muri uru rugo agatangira avuga ati ni ukurinda gukunda rega burya hari igihe nyine nkubwira nabi ariko buriya mbabarira ni ukuri simba ntibiba binturutseho biba biturutse hehe urumva umugore akongera akavuga ati se ko yigaruye kandi nawe urabizi niba wenda kuva mu rugo ntuhava mu rugo umuntu yagusabye imbabazi ese waba ugiye na sosiyete yacu wagenda ukabwira iwanyu ngo iki kandi yagusabye imbabazi urumva umugore agomba kubabarira hari n'uwambwiye ngo umugabo nyine amufata nabi cyane noneho umugore neza neza atekereza kwigendera noneho yanamucaga inyuma akajya yumva yamwiyima mu buriri noneho umugabo akaza akavuga ati umugore w'umukristo yakora ibi bintu yivugishwa neza umugore akaba yibutse ko ari umukristo agahita yemera nyine byo kumwiyima akabireka urumva kandi azi ko amuca inyuma abizi neza urumva ni ukuvuga ngo barakumanipira bene abo bantu nyine ubwo nari ngashyizemo kugira ngo tumenye ninza kubivuga abantu babyumve abantu benshi mu ngo niko bamerewe abagabo benshi hari umuntu utari twize kugana muri ino minsi aravuga ati turi kuzi ko abagabo benshi bafite iki kintu nyine iyo myitwarire yo kwikunda bikabije uzi ko ibintu byose bikabije aba ari bibi bikabije cyane hari n'ikiganiro twabikozeho wenda abajya kuri famiye pirazi bakibona bikabije cyane ku buryo yumva agomba niwe agomba kwiyegereza abantu bamusingiza bamwitaho bamwereka ukuntu akomeye mbese bakagira ikintu cyo kwishongora ngenda akomeye yaba afite n'impano wenda zigaragara nyine akagaragaza ukuntu ari we mwami mbese arakaze noneho mu rugo rw'abo bantu babyinagaza abo bantu ugomba kumufata umutware mwiza mbese nawe umusingiza ugiye gute kandi ni umunenga haracyo wambaye urumva abo bantu rero bica n'abo bantu babana mu rugo ubwo rero niba umugabo wawe ari umunarisisisite nyine afite iyo myitwarire yo kwikunda cyane kwikunda bikabije
umva ni handa ashobora no gufata amafaranga akagenda akagura imyenda ntabwo uzi ngo wenda ushobora no kubaza abantu bashobora kuba nk'umugabo akagenda akajya agura imyenda wenda costume y'ibihumbi 500 inkweto z'ibihumbi 100 iciye amashati byiza cyane kubona n'umuntu kabisa umeze neza afite imodoka nziza yiyubashye ariko umugore niba hari n'igitenge agira gihenze n'ibihumbi 10 umusatsi we mbese umugore ukabona umugore si uwo mugabo mbese ukabona ntibabayeho mu buzima bumwe urumva none mu mibereho isanzwe umugore ntayitekereza agira umugabo n'utegeka muri make akwica n'abakwica urubozo urumva kwica uhagaze ntashaka gutera imbere n'iterambere ugezeho ntaryemera abona uri igicucu niba warize ibyo bimeze n'ibiki wagiye ibyago rero wabura n'akazi ubundi wowe wabona akazi ukuntu umeze wagira ngo urambaye waguze akenda kwa wundi abagore ubundi abagore baba bakunda nyine kubwirwa utugambo twiza wenda si bose ariko ibyo bibaho noneho yakwambara akenda nk'aho umugabo yavuze ati wambaye neza urasa neza uraberewe si ikintu cyo wambaye ubwo uracahe umva ugenda ugiye nko gupfa urumva ni ukugenda ufite isereri nta n'uwakubwira ngo wambaye neza cyangwa se ngo uri mwiza ngo ubyumve uriya muri kumwe uriya wavuye iwanyu usanze iyo kwishe mu mutwe harapfa usko hapfa umva hasaba imbaraga bise imbaraga nyinshi kugira ngo ukomere uri kumwe n'umuntu kwica mu mutwe buri munsi buri munsi kwa yaguhohotera mu buryo buri fiziko akagukubita akagucira mu maso mbese ibintu byinshi urumva ngo rero mbwira umuntu ufite umugabo nk'uwo nguwo ukuntu atazajya depression ari mu rugo ntabwo bishoboka ntabwo byashoboka ko utayigira rero wenda sinzi ibyo byose abantu babyumvise ariko niba ufite umugabo umeze gutyo nako ndanakonseye abantu kujya kuko ntabwo aribyo twakoze ikiganiro ariko iyo kamere cyangwa se iyo myitwarire yo kwikunda bikabije abagabo bayifite niyo wajya kumuvuza hehe ntabwo ikira ni ukuvuga ngo bavuga ko ari desordre ni nk'umujagararo wo mu myitwarire wo muri karagiteri urumva biba byarivanze nyine ntabwo ni umujyana ku musikologe ukamujyana hehe bakamufasha bikora ariko ntabwo akira rero mbona no kubwira abagore kuko mu bushakashatsi twakoze bagaragaza ko umubare munini w'abanarcissiste ari abagabo n'abagore barabigira n'abana barabigira ariko umubare munini nyine aho ubushakashatsi bwagereje kuko n'ibintu bagikora ubushakashatsi abagabo nibo benshi bayifite rero iyo tuje mu rwanda twareba na wa muco nyarwanda wacu batozaga umukobwa gukora ibyo mu rugo umugabo akamutoza gukora bya bintu byo guhahira urugo noneho bagatoza umukobwa ko agomba kuba aciye bugufi abakobwa bo mu rwanda twakuze nyine twumva abahungu baturi hejuru ari bari hejuru aribo bashoboye mu ishuri wabo umukobwa ukagira ngo hari wabaye nyine nk'igikise mbese wabaye nk'inshinzi hari urumva kugeza ubwo batanye nyine kujya babitubwira ati nawe waba uwa mbere kora nawe uza uwa mbere noneho ukagira wakumva urushije umuhungu ukumva urusinye cyane akose kurusha umuhungu si ibisanzwe mbese umuntu aba uwa mbere undi akaba uwa mbere waba uri mu ishuri umuhungu yaba uwa mbere waba uwa kabiri ukavuga uti oke nta kibazo ngo uwa mbere mu bakobwa ntabwo se ndabwo ugomba kuba uwa mbere mu bakobwa urumva mbere mu bakobwa si ibintu nyine ni ukuvuga ngo mu muco wacu harimo icyo kintu ngo ayibaze niba umuhungu afite umuhungu warereye muri uwo muco wenda bo bakiri bato bo mu 2000 kuzamura bo wenda hari ukuntu bimeze kuko ireme ry'uburinganire ryari ryaratangiye gukwirakwizwa mbese barabituganirije bakoze nyine ubukangurambaga nyine bugira ahantu henshi bitangiye kubajyamo noneho rero mbwira ukuntu umuntu wakuriye muri wa muco wo hambere nk'abagabo bafite wenda imyaka za usanga bafite imyaka 35 si babayeho muri icyo gihe ntibyari bikimeze uko aba 35 buriya ntabwo babayeho umukobwa akiri hasi umuhungu ari hejuru kari kakirimo kari kakirimo ese njya agenda ko bije ejo bundi ariko ni gato cyane kaba abantu bo muri 35 byibura ariko byibura mu bantu bagiye bagerwaho n'ayo makuru barahari barimo ariko nyine hari abantu rwose na n'ubu batarahinduka ngo ibaze umuntu ufite iyo karagiteri muri we ko umugore agomba kuba ari hasi umugabo ari hejuru kandi nyine ugasanga nyine nibwo buzima nubwo washaka kwizamura ngo ugire icyo ubikoraho usanga n'ubundi usubira hasi urumva kubera na twa dushinga za nshingano na twa turimo two mu rugo n'icyo umugabo atazakoraho noneho ugasanga umugabo niba afite n'iyo karagiteri nari ndi kuvuga iyo myitwarire yo kwikunda bikabije noneho arakwicira rimwe
urumva ugateka uvuga uti reka ntekere umugabo abagore benshi bateka mu rugo bumva ari gutekera abagabo reka ntekere umugabo wanjye sinamutekere ibiryo bibi hariho niba umugabo adataha saa sita ku manywa bakarya ibiryo bitetse uko bibonye uko nyine mbese nyine ukabiteka uko wumva bikoroheye ninjoro kuko ari bubahari rero umva ubwenge bwose ukabukora uruma ese wakandi uruma umva nini gituzuye hari n'igihe batarya nijoro hari n'igihe batarya iyo hatari umuntu wenda wabirenganira wenda nk'umwana hari n'igihe batarya bakaza guteka nijoro nyine ubwenge bwose niba amafaranga yari make ariko byibura nijoro aribwo akoreshwa kugira ngo hanyuma wa muntu wavunikiye gutyo ibi ni icyo mwatetse icyo kintu cyo kubayeho umwaka umwe ibiri itatu wakumva umeze gute nibwo ratangira kumva nta gaciro mfite si ibyo nkora nta kintu bimaze noneho hakiyongeraho noneho n'abandi basa nk'aho bakuze babyaye n'abana abana batangiye kubananira umugabo ntashima abana barananiye inzuzi zanjye zarazimye sinkiri mwiza uko nari meze ese hasigaye iki kandi ntugomba kuvuga ugomba kugira ibanga mu muco wa kinyarwanda hari n'abantu bagirana ikibazo n'abo bashakanye nyine ubwo turibanda kwabwe nibo twavuzeho bakagirana ikibazo n'abo bashakanye akavuga ati basi ngiye ngiye gushaka umuntu azadufashe kuganira ngo wibeshye ubivuge umuntu agapfa hari noneho n'abagore abagabo bakwiye ku kazi urumva icara ndavuze ngo icara none yavuze ngo ndavuze ngo sha umuntu yarashatse akuze buriya rero hari ibintu nyine abantu batubwiraga tukiri abana nyine umwana ubundi iyo yanze kumva uramutegeka nyine ukabimutegeka akabikora kuko nyine ubona ari byo byangombwa kandi uramureberera ari mukuru hasi umuntu w'umugore wawe uramureberera ku buryo niyanga ikintu ndavuze ngo va kuri kariya kazi uze hano hari n'abandi bahembwa imishahara ikajya kuri konti z'abagabo hanze hari abagore barushye adashobora kugura umwenda adashobora gutwerera murumuna we afite ubukwe adashobora kugurira mama we igitenge kandi amufite maze uwo mushahara ari gukorera yishyuriyemo n'ababyeyi be urumva bakwishyuriye nibo bagiye hanyuma arakujyanye akubyaje umusaruro mbese ayo uri gukora yose arajya kuri konti ye hanyuma akajya kubarira akira bitanu byo guhaha bene aho ngaho ntibanagira sitoke mu rugo urumva hari igihe niyo mpamvu tudakwiye kwifuza ubuzima abandi bantu barimo hari igihe ushobora kubona uriya muntu ugakora hariya ushobora nanjye wamakaze uriya mugore yarakize yakize iki se uzi uko bigenda kasi uriya kujya atambaye neza n'amafaranga yose ahembwa uzi uko bigenda se kwa usanga nyine yarabiruhiyemo hari n'abagore bumva bava ku kazi noneho hari igihe aba adafite akazi nk'uko twavugaga ati tuti wenda arumva afite inzozi zo kuzajya kuri ibi ngibi hanyuma akishashara agatangira gukora aho yavana igishoro hose yakivana mu nshuti yakivana hehe kuko ukibona nyine biba bishoboka mu buryo bwose hanyuma rero yamara kukibona yatangira gukora umugabo ntiyongere guhaha na ya bitanu yasigaga ntiyongere kuyasiga none iyo bizinesi utangiye iratunga urugo rukujya ku mutwe wenyine birakunda n'ubundi ntuzambara umwenda ntuzajya muri saro buriya abagore bose bogoshe ntabwo ari uko bashaka kogosha halo bagenzi banjye ni ukuri none se subizi hari ubona bitazavamo urumva imisatsi itwara umwanya kwita ku musatsi bitwara umwanya bitwara n'amafaranga ukareba wenda ibyo bihumbi icumi cyangwa makumyabiri cyangwa ngaya bari gukoresha ku musatsi ukavuga uti wenda havamo imbuto wenda z'icyumweru n'urugero cyangwa z'iminsi ingahe cyangwa se havamo amavuta wenda litiro zinga nk'amavuta yahenze litiro wenda zingahe urumva nyine imibare yabaye iyo mu rugo umugabo nyine yakwihoreye kandi umugabo akaba yinjiza amafaranga menshi akabikurekera n'ese kazi gukora n'ese nawe urabyora kandi uri umugore mu rugo n'ese wibuke ko ari wowe ushinzwe cya gikoni n'uyu mugabo yaba atashye wiyaranje n'ese urumva uwo muntu azamara imyaka itanu ameze ate mu gihe cya mbere ntacyo waba wumva nyine ni ukugerageza atereka ngerageze buriya niyo mpamvu abantu batanatandukana vuba arabanza akabiruhiramo avuga ati wenda hari igihe bizashira kuko kwihangana kuba kugihari ariko iyo kurangiye umuntu aba kwa kundi nyine ntaba acyoga
ntaba imyenda ntiyongeye kwitera ipasi kandi umuzi yari umusirimu abantu badukurikiye ni muramu nshuti zanyu muzayibona hari umuntu utakubwira ibibazo afite ariko iyo umwitegereje hari imenyetso wagenda ubona noneho umuntu yakundaga kwivugira nk'uko umuntu avuga ukunda kuganira ari umuntu w'urusaku agatangira kugenda avuga gakeya yoroheje nyine yabaye muri make yaritonze ariko byo si ukwitonda ni ya depression nacyo ni ikimenyetso noneho hari ikindi kimenyetso tutavuzeho hari abantu bagira nyine ako gahinda kenshi noneho akamera nk'usinze akamera nk'usinze agatangira noneho kujya yitaho bikabije muri make ibyo byose ubundi biriya bimenyetso biba bikabije nyine akiyitaho makiyaje niba atarajyaga yisiga buri munsi agatangira kwisiga buri munsi agatangira kwambara neza bidasanzwe akambara n'amasitire atambaraga mbese ku buryo ubona hari ikintu cyahindutse ntabwo ari uko aba yishimye dushaka kubihuza ngo no kwikunda igihe aba atari ukwikunda habwo yabaye nk'umusinzi nyine nta bindi bintu ari busindiremo urumva kuko biriya bimenyetso byose iyo witegereje umuntu usanga nyine ari ibintu n'ubundi birakabije niba ari kuryama birakabije niba kutarya birakabije niba ari yego niba atangiye kuba shapu cyane agatangira kujya asohoka atarasohokaga aho yagiye niba agiye gusohokana n'abashuti be yatinze gutaha kandi ubundi wabonaga ari umuntu responsable utaha ugereranyije amasaha mva mbese ibintu bikamera ukundi niyo mpamvu rero dukwiye kwitondera guca imanza hari imyitwarire abantu bafite idasanzwe ariko atari ko bari bameze kubera ibibazo byabaye byinshi cyane mu mitwe yabo mu buzima ubuzima ugasanga bwarahindutse ni naho uzasanga nk'abagabo bonyine nubwo tutabavuzeho ariko abagabo bafite depresiyo hari aho bigera kuko ntabwo ibimenyetso biba bisa ibyo byose twavuze bigera mu icumi banarenga ntabwo byose byaza ku muntu umwe hari igihe nyine agira kimwe cyangwa ikindi bibiri bitatu gutyo ariko ibindi nyine akenda anabyiyumvamo n'umugabo we ahita ahungira mu kazi agakora koko agakora amanywa nijoro kandi agakora neza ukabona ni umukozi mwiza ukora neza bigatanga umusaruro ariko nyine ukuntu ari gukora ntibisanzwe nabwo ugasanga afite depuresiyo arimo arahunga wenda no kugera mu rugo cyangwa se n'indi mpamvu bitewe n'impamvu wenda yabimuteye ariko nyine bakabigira nk'ahantu bahungira rero nanone hari abantu ubona biyitaho cyane ukavuga se mwakabyara uyu muntu n'ibizima hari abo usanga ni ukuri bafite agahinda akajya avuga ati ibyo byo hari umumama nigeze kujya kuguraho ndengeye gushaka amavuta yo kwisiga arambwira arimo sinzi ukuntu twaganiriye nyine ibintu byinshi ahita ambwiramo n'icyo kintu wambwa n'icyo ukuntu hari abagore bashobora kuza nko mu iduka iwe bakagura amavuta menshi amafaranga menshi n'amaparufe n'ibiki ibintu byinshi cyane nyine ari depuresiyo yego kugira ngo nyine akavuga ati reka mbifate ubundi se amafaranga nyakorera kugira ngo bigende gute nyine akabikora ameze nk'uri kwihimura birahari hari n'undi muntu nzi ni umupfakazi yapfakaye akiri muto cyane ubuhungiro bwe bwabaye kwiyitaho yiyitaho pe umva yitaho ku buryo uvuga uti dore umugore mwiza imyenda kandi yo ku rwego mbese ihenze imyenda ihenze inkweto zihenze umusatsi ahora azi ibigezweho kandi aranakuze urumva ariko ukabona uburyo yiyitaho ni ukuri imbaraga bifitemo ni iz'umuntu ukiri muto kandi wenda atari ko yari anameze ntabwo ari ko yari ameze ukaba wenda yitagaho ariko ukurikije uko umuntu agenda akura burya kwiyitaho bigenda bijya mu byiciro yiyitaho cyane cyane rero nyine hari umuntu twaganiriye nyine ambwira ko ari bwo buhungiro bwe urumva aratekereza wenda akaba afite umugabo kandi ntiyigeze ashaka hashize igihe kinini cyane wenda arumva atazanashaka muri make nyine ako gahinda yagatuye ibyo ngibyo muri make ameze hari n'igihe yitekereza akamera nk'aho ari kwihisha muri icyo ngicyo kuko umuntu akubonye witayeho wowe ntabwo twatekereza ko umuntu witayeho afite ikibazo kuko kwiyitaho nyine ni byiza ariko wowe muri we mwaganira ugasanga ni uko bimeze hari n'abantu bakunda guseka umva agakunda guseka ukabona ni umuntu mwiza nawe kumwegera biraryoshye ariko burya ugasanga yatashye umusego niwo ubizi urumva ahora arira muri make afite agahinda ariko ntashaka kukerekana noneho yiremyemo imbaraga avuga ati ukereka noneho nubwo afite agahinda sinshaka ko ari umuntu uzamenya ngomba kujya nseka umva agaseka ababaye agaseka yishimye muri make agahora aseka muri make yabihisemo kugira ngo nyine bimukavaringe birababaje n'ukuri wa mugani ni aba
Kanyana yavuze abantu benshi cyane ubwoko butandukanye cyangwa se n'ibimenyetso bitandukanye bw'ibyo bintu nawe ushaka kureka avuga uti yewe nanjye ushaka gusanga none mfite ka gahinda kuko ariho ngo n'abakagira hari igihe umuntu agira agahinda gakabije ariko ntabimenye yego namenye yuko ako gahinda kuri kari muri we ushaka gusanga rero kimwe muri ibi bimenyetso bifite kandi bimaranye igihe kirekire cyangwa se ukareba nyine ukurikije wenda n'umuntu mubana uko uko akubanira ibyo umwifuza utamubonaho ibi bintu nyine koko bitera gahinda cyangwa kandi kuba ubana n'umuntu aguhoza mu magambo mabi ahora kubwira guca imbaraga guhoza kwizo nkeke z'ibyo bintu byose ni gute se utagira depression yego cyangwa se nta nakwitaho cyangwa nta nakwitaho uziko hari abagore mu rugo ubwo ni gute umuntu ababana n'umugabo mu rugo ataha buri munsi wenda urabizi ko ubuzima tubayemo buratandukanya hari abafite abo bashakanye badataha buri munsi batabona buri munsi bitewe n'akazi mbese inshingano ariko nibaze kuba umugabo ataha buri munsi cyangwa se umugore ataha buri munsi mukamara icyumweru mukamara ibyumweru bibiri ibyumweru bitatu gahunda zo mu buriri wumva utazishaka kandi ahari yarabihuzwe mbese asigaye yumva umugabo we nta kintu avuze nta kintu yimubwiye kubera iki aribabariye afite ibintu byamubangamiye bimara igihe kinini noneho rero ubundi depresiyo y'abagore bagira abagabo babishatse yakoroha rwose cyangwa se ntinabeho umugore kumwitaho nanubwo ari ibintu bikomeye cyane hari ibintu n'ubushize nabivuzeho mvuga za ndimi eshanu z'urukundo ni indimi nyine eshanu n'umushakashatsi umushakashatsi no mu pasiteri no mu dogiteri yize ibintu byinshi ariko yitwa Gary Chapman ni igitabo cyitwa Five Love Languages wenda tutanabikoraho ikiganiro hari n'ikiganiro nabikozeho kuri Family Prayers wagiye yakibona noneho ni ukuvuga ngo ni indimi eshanu yakoze ubushakashatsi asanga abantu uko baremye hari uburyo bakira mu rukundo nibyo yise nyine ururimi hari uburyo bakira mu rukundo hari n'uburyo batanga mu rukundo yumva niba ngukoreye iki ngiki nkaba mbikoranye urukundo ni ukuvuga ngo uko nerekana urukundo nyine bikaba uku nguku noneho ariko nkagira n'uburyo nanjye ikintu umuntu yankorera nkabona akanyeretse urukundo rero buri wese aratandukanye na mugenzi we ni indimi eshanu harimo gukorwaho physical touch umuntu akagukoraho gutya ujya ubona abantu bakunda kugenda bafatanya akaboko nyine bafatanya mu ntoki cyangwa se mwa muri kumwe akumva arashaka kugukora ku rutugu nyine umuntu nkuriye iyo niyo physical touch noneho hakabaho kubwirwa amagambo meza nyine mushima agize wambaye neza urasa neza ugize gute kuko yashyashyanye agateka unamubwire ko yatetse neza urumva hakabaho nyine hakabaho quality time nyine guhabwa umwanya w'agaciro nyine ni umuntu byibura umubone ni kwa gusohokana ni kwa kwicara mu rugo mukaganira ni kwa kunda abantu bagiye kuryama bagafata umwanya bakiganira nta kuvuga ngo bageze mu buriri bahita basinzira nyine uwo mwanya ni indimi eshanu noneho rero umuntu wese afite ururimi avugamo hari no guhana impano urumva buri wese agira ururimi yakira uburyo yakiramo urukundo yerekwamo urukundo nyine akishima noneho hari uburyo bumwe wenda cyangwa se ururimi rumwe ruba rwiganje noneho hakagira n'izindi zishamikiye kuko nta kibi muri ibyo ubwo twe tumaze kuvuga enye ya gatanu ni ugukorerwa uduserivisi tuvuge wenda niba ugiye nko kujya ahantu nk'umugabo wawe nyine akavuga ati reka nguterere ipasi cyangwa se wenda reka nkuzanire agasokozo ndabona uribuze gusokoza wenda reka nkuzanire amazi yo kunywa niba ugenda unyweye amazi nyine utuntu nk'utwo reka ngutegurire icyayi ibintu nk'ibyo ngibyo utwo nyine two dukorwa noneho uwo mugore kumwereka kumenya urukundo uburyo yakira urukundo cyangwa se uburyo yakiramo urukundo cyangwa se uburyo yerekwamo ko akunzwe ukabimenya biramufasha noneho nubwo waba utazi wenda uburyo bumwe yumva yishimyemo nibyo ni byose bimukoreye yabyishimira gusa ni umugore wanga impano ni nde mugore se wakwanga kubwirwa neza nyine byose ni byiza ariko buri wese agira noneho ururimi rumwe rwiganje nyine umuntu mubana ntiyakubaza nibyo yajya kuba kuko umuntu atabeye ntabwo umuntu ashaka kumenya nyine atakubajije cyangwa se nyine ugafata umwanya iyo muri iyo quality time irimo aho ngaho ubundi niho abantu ntekereza ko bakagombye kumenya icyo bintu yego kumaze ni iki nakora ngo wumve wishimye cyane noneho rero kubera ko abantu ibyo bintu batabizi nkonsiya n'abantu abantu bagiteretana cyangwa se bataratanya no guteretana bazasome nk'icyo gitabo
kiraboneka bazagisome kugira ngo bamenye ibyo bintu bazamenye uko bakundana n'uko bakundwa urumva n'inka risacu buri gukora mbere yuko ubana n'umuntu noneho ikibazo tujya tugira uko ngiye numva nakira urukundo niko ndutanga ubwo rero ngiye niba nkunda impano nzanguha ati impano nyamara washaka ko twicarana tukaganira ubura byishi nk'ubu nkanjye hafi ya zose nyine izo ndimi zose zirafasha urumva ariko nkunda nyine umuntu uza akamfasha utuntu urumva niba ntetse akaza akaba ari hafi nyine tugafatanya urumva niba ndi mu rugo njyenyine nta n'umukozi uhari cyangwa se n'umukozi yaba ahari ariko wenda umuntu aze niyo guterura umwana ngo nteke nkorope nsasengire gute nyine nawe nyereke ko turi nyine ugira akantu mfasha ibyo bintu ubundi binkora ku mutima cyane ntabwo simbivuze ko impano nzanga ariko niyo wampa impano zingana gute sinajya kuvunika njyenyine ngo numve nezerewe urumva rero icyo kintu umuntu akimenye wa mugore ukamenya ko akunda amagambo meza ndabizi wavunitse ni ukuri wakoze ni ukuri uri umumama mwiza uri umugore mwiza ni ukuri ni ukuri nakuzaniye nyine akantu ugahita ufata ibihumbi ijana niba ari rwo ruremerwe akunda kuvuga amagambo meza akaba akunda n'iyo mpano ahita avuga tumva nubwo ndi kuvunika ariko reka mbifate nk'umuhamagaro byibura abo nkorera baranishimye baranabirokonesa simvunikira ubusa urumva rero ikintu cyafasha ubundi si nkore bivugiza abagore bazamenye ikintu cyafasha umugore ni ukumwereka urukundo uko abyumva nyine kuko ziriya nshingano n'ubundi birangira n'ubundi turazikora pe ntaho uzazihungira ukomeza kuzikora ariko umuntu nyine amenye icyo yagufasha niba areke we kuvunika gutyo ngo ni ukuri kumukorera utwo duserivisi nk'umugabo wanga ko bazana n'umukozi mu rugo kandi kumuhemba byashoboka uragira ngo umugore yaje kuba igikoresho cy'imirimo yose yaje kuba imashini ushobora kuba udashaka ko ari buze mu rugo ariko wiyemeje yuko muzajya mubifatanya yego mukabifatanya mubifatanya rwose ibyo nta kibazo biraryoshye mbese ugira ngo ubundi yavunika cyane muri kumwe cyane ko n'urugo aba ari urwanya ariko rero hari abandi bagore batemera gufashwa umugabo nyine afashwe n'undi muntu ariko umugabo ntazamutera umwana gusa ntihagire umuntu ubona uteruye umwana gusa ntihagire umuntu ubona utetse gusa ntihabone abandi batakira impinduka urumva ariko muri rusange nubwo aba adakunze kumukorera icyo ngicyo hari ukundi kuntu wamugenzereza urumva niba akunda igitenge akunda kwambara imyenda y'ibitenge muze n'ako gatenge nyine kandi ubwiye nayo magambo meza abagore nyine z'andi zose barazikunda ariko umenya urwiganje cyangwa se urwo yumva cyane kurusha izindi ngenzi ko ziriya ndimi uko ari eshanu abagabo bazimenye nta bindi bintu birimo nyine n'ibyo ngibyo abagabo bakazimenya akamenya ati umugore wanjye we iyo mukore iki ngiki yumva akunzwe neza ibyo bintu ukabizirikana hanyuma ikindi ukibuka ko umugore ataje kuba imashini yo mu rugo urumva ntabwo umugore ashinzwe ibintu byose nawe wamufasha kimwe n'uko ubundi nyoberwa n'abagabo ukuntu bateye kuki umugabo iyo umugore n'umugabo bakora umugore hari ibintu akora mu rugo nyine agahaha akagura imyenda akagura ibikoresho nyine byo mu rugo ariko umugabo kuki yumva ko we atazi ngo akora imirimo yo mu rugo kandi n'ubundi inshingano icyo mbivugiye ni uko tuzi ko inshingano z'umugabo ari uguhahira urugo kururinda ibyo nyine ngo guprovidinga guprotekitinga ibyo byose nyine ahahe nyine ibyo mu rugo rukeneye abarindira umutekano mu buryo bwose nk'ibyo ngibyo umugore nawe yite ku byo mu rugo nyine gutyo kuki umugabo yumva agomba guhaha agacunga umutekano akagira gute ariko akaba ataza ngo yuze isahane akaba ataza ngo akorope akaba ataza ngo aheke umwana cyangwa se amutere cyangwa se amugire gute mbese ibyo byose kuki yumva atabikora ariko umugore we agakora ibyo byose by'inshingano ze yaba afite n'akazi cyangwa se bizinesi we akanagura igikoresho cyo mu rugo akanahaha kandi guhaha inshingano z'umugabo abagabo nyine bagira akantu reka mvuga ko kwikunda ariko hari ibindi bintu nyine batitaho urumva nyine abagore rero icyo navugiraga depuresiyo ntabwo bishingiye abagore baranegekaye ahubwo uratekereza kuba umugore ari mu kazi ari butahe saa kumi n'imwe cyangwa saa kumi n'ebyiri atashyashyana yagera mu rugo agatujyana kureba umwana akajya kwa no kumukoza ibyo yatetse ari bizima asanga yatetse nawe umugabo akamubwira nabi si n'icyo umukobwa yatetse ese kutari uhari wabikurikirana gute udahari se baba batukanira kubi
urumva ngo ibintu byo ngo birabishye ukarara udasinziriye uvuga uti bashyizemo umunyu mwinshi none se nimba bashyizemo umunyu mwinshi ni wowe wawusinziriye erega tuvuga ko nawe wabitetse wese nushaka kwiteka uwo munyu ukawushyira amazi ibyo ngo byashiririye none se nyine ko erega ntabwo umugore ari imashini n'umuntu n'ukuri rero abagore bamerewe nayo mu ngo n'ukuri muhaguruke muvuge Mahaguruke muvuga kuko ubuzima bwanyu nibwo bwibanze. Ntabwo guteka ibyo biryo, gukoropa, gutekera umugabo ibyo biryo akunda, kwita ku muryango no kugira gute bifite agaciro kurusha ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe buzaburiramo, agahinda karakwishe, urwaye umutwe, urwaye umugongo, hora agahinda karakwishe, hora urira. Akantu kose kabaye urarira, uhora wumva amarangamutima yaroroshye ku buryo n'uwakoze urutoki uhita wumva ugize isereri, muri make usigaye wumva utakiri wowe. Nta kizere ukifitiye urumva udatekereza ukuntu uzaba mu gihe kiri imbere none ntabwo twavuze ko batekereza no kwiyahura urumva abantu bafite depression yumva nyine n'ubuzima ntacyo buvuze akaba atekereza no kwiyahura ukaba ugeze aho ngaho ariko uracyacecetse ngo uramene ibanga ntabwo tuvuze ngo ukore itangazo ntabwo ugenda ubwira buri muntu wese rwose nanjye ntabwo nabwira ngo ugenda ubwira buri muntu wese ariko ushaka umuntu ubwira umuntu wizeye nta muntu waburo n'umuntu umwe yizeye ntibisaba ko aba ari inshuti yawe kuko inshuti yawe ntabwo yizeye cyangwa se inshuti yawe bitewe n'ukuntu muganira n'ukuntu inshuti ziba zigufata hari igihe umuntu abona uri umuntu wo ku rwego rwo hejuru udafite ibibazo nk'ibyo wenda ukavuga uti ntabwo navuga ko urugo rumereye nabi hatubona ntazamuca intege atazanseka umuvandimwe wanjye atazamenya ko byananiye nanjye mama wanjye atazamenya ko meze gutya akagira agahinda durarwaye umutima yahita yikubita hasi ibintu nk'ibyo ngibyo shaka undi muntu ubwira ubishoboye wanabwira umuntu ubikora bya kinyamwuga abo baganga b'inzobere barahari abajyanama b'ubuzima barahari abo ngabo batanashobotse basi njyewe uzambwira njye niyo umuntu anamamagaye simubwira ngo nyereke ifoto simubwira ngo ngira gute n'amazina yashatse arayihorera ariko n'ubundi urumva agomba kuba ati ndi umukobwa cyangwa se ndi umumama n'ubundi akambwira nk'izina rimwe cyangwa se akanambwira se nta kibazo ariko abantu tuvuga nta n'umuntu umwe ndabaza ifoto urumva kuko nyine urumva ntabwo mba ndi umumenyi sibyo byibura ambwira ikibazo afite umuntu aranakikubwira byagenze gutya byatangiye gutya ajya kwenza kuvuga yaruhutse yego kandi urumva njyewe nese nakuvuga nkabibwira nde nse ko ntakuzi aba tuganira nangane na Roza ntabwo akuzi kandi nanjye nawe ntabwo tuziranye nese nakuvuga gute niyo natanga ingero gutya ariko nta nubwo ibintu umuntu aba azi ni byinshi ntabwo wajya kubivuga ngo uzabirangize usabwa inkuru z'abantu 20, 30, 40 ni ukuri ndabinginze mwipfa wikwemera gupfa ushobora kuba nawe batagukubise ngo ube wavunitse cyangwa se ngo ube wangiritse wenda ku mubiri ariko gupfa bwa mbere ni mu marangamutima uzagira utangire kugira umushiha tangire kumva nawe utiyizeye ba bantu uvuga uti nkomeze ndere mbiteho nawe utangiye kubashihura barakura nabi ngo mama ni umugome ibaze watangiye kwitwa umugome ubyitwa n'abana bawe kubera ko agahinda karakurenze iyi ni indwara ivurwa igakira niyo mahirwe uhari rero hakuze ikintu gishobora kujyaho ariko kikaba cyanakuvaho umuntu arakira akaba muzima akamera neza ndabinginze hari n'abagore bazi ko ubuzima barimo bubi cyangwa se iyo mibereho mibi bafite abagabo babo bagize icyo bakora byahinduka ariko akaba atinya kubwira umugabo mubwire mubwira ntabwo abagabo bagira amarangamutima bagira makeya kereka cyangwa se abahuguwe bakaba bazi ko bo urabizi ko navuze ko abagabo bakoresha logike none abagore bakakoresha amarangamutima urumva rero abagabo niba bameze gutyo bisaba ko uwo mugabo aba yarabimenye akagerageza kugira ubumuntu akagerageza kugira impuhwe kugira ngo nyine yumve nyine yishyire umwanya w'uwo mugore kugira ngo nyine amugirire impuhwe byibura ariko ubusanzwe ntabwo ari ibintu byawe ni ibintu bibasaba kugira kubishyiramo imbaraga ubwo rero kuko abagabo batari ko baremye tugomba no kujijuka tukamenya ubwenge tukamenya ko umugabo atazabimenya hari igihe naganiriye na Dieudonne arambwira ati rero ikosa ry'abagore muri rusange abagore ntibajya bavuga ibyo bakeneye ahubwo bibwira ko umugabo azi ibyo bashaka ngo ubuse ngo ntabwo ari kumva ko ko ndushye utatabona yuko nkeneye cyane ubuse ntakabona ko nkeneye kujya muri salo ntabwo batekereza aho ngaho rero nyine wowe mubwira umbwite ariko rero nubwo bimeze gutya ndananiwe ndumva nshaka kujya kuruhuka ndumva nshaka kugira nyine bimubwire ati ndumva ntagishoboye gukora ino mirimo yose nkeneye kumara nk'iminsi ngaye nduhutse niba ufite ubushobozi ujye muri hoteli
mfite ushobozi ijya ahandi mfite ushobozi ujya mu muryango ahandi hantu wagenda ukaruhuka cyangwa nyine ubushobozi wabona wowe ariko nyine uruhukemo gake kuko urugo ntabwo urahita urusinya kubera iyo mpamvu ari ugize ubwo gutwara uwo mugore ugize ubutwari bwo kwibwira umugabo akamubwira ati nyine yuko ndushye nyine agatinyuka akamubwira ibiri mu mutwe we n'ibiri mu marangamutima ye wenda akagira imana akabona umugabo arabyumvise anamwemereye koko ko ajya kuruhuka ntabwo bigize intambara ntabwo yumvise yuko ari ukwirya cyangwa kuko ari ushaka kubwira muri kwa kugukomeretsa kwa buri munsi agakubwira ati kurirya usunanijwe n'iki buse ngiye si nkora buse bla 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 ibintu nk'ibyo akanubwira ingero z'abaturanyi turi abase ati kana ati uriya mugore ubona ukuntu akora noneho barabumukaye mugereranya abagore banyu n'abandi bantu ibintu n'ibibi nyine birakwica mu marangamutima noneho sasa noneho uwo ngo uvuze kuri uwo ngo w'imfura ushobora kukwemerera ukaba wanagenda noneho hari ubundi rero sasa utabyumva nyine uri buze kuza kubibwira hanyuma akakubwira nk'ibyo ngibyo nari maze kuvuga akakumvisha ko utananiwe cyangwa se utanemerewe no kunanirwa kubera yuko kanaka bo ari abanyembaraga bafite imbaraga uwo yabyifatamo gute kandi ararushye afite iyo depression turi kuvuga muri aka kanya uwo ngo wowe ni iki kintu yakora kugira ngo yivane muri ako gahinda gakabije ataza kuza gupfira mu rugo wa mugani nindi gutekereza ko ubundi urugo ko byamera kose ibibazo byinshi biba mu muryango ikintu cya mbere kibikemura ni ibiganiro kuko imyanzuro yose yafatwa kugira ngo ibibazo bihari bikemuke ituruka mu biganiro kuko nta kintu wakemura uri umwe wenyine ngo wizere ko kitaza guteza ingaruka birashoboka ariko akenshi bisaba ko abantu baganira rero ni ukubiganiraho nta muntu ashobora kudahita abyiyumvisha kuko umuntu niwe uri kuvuneka umuntu ntabibone hari n'igihe atahita abyumva ariko kuganira ni uguhozaho kumenya uko ubivuga neza mu buryo abasha kumvamo nyine ukamenya uko ikiganiro uragitegura rimwe kabiri ntabyumvise noneho nawe kandi uburyo bwo gukemura cyangwa se bwo gukira uwo munaniro cyangwa se ku gahinda wumva utangiye kugira ntabwo aba ari bumwe hari igihe uburyo bumwe butemera ugakoresha ubundi nk'ubwo niba nkanjye niba ntanze nimero umuntu ashobora kumpamagara akumva araruhutse wenda ntabwo akize kuko ampamagaye rimwe ariko wenda twakurana urugendo ushobora kwiyaranja ntujye ubure wenda iminota icumi yo kumvugisha ariko ushobora no kutamvugisha akavugisha n'undi abaganga barahari hari n'abandi wenda nawe waguhamagara wenda ntiwabura icyo umufasha n'abandi hanyuma ushobora no kutajya kuruhuka gutyo wenda akaba yakwemera kuzana uwo mukozi cyangwa se niba ufite umukozi umwe ukazana babiri cyangwa se wenda ufite mu muryango hari umuntu wabona wenda waza akaba hari nk'icyumweru umuntu wo mu muryango we yaza wenda ubona bitateza ikibazo akaba hamaze nk'icyumweru wenda ukaruhuka ukanitekerezaho kuko hari igihe umuntu abona umwanya wo kwitekerezaho wenda ukanitekerezaho ukareba uko ugorora ibintu wenda nuko tuvuga wenda ngo wanasohoka cyangwa se wajya kuruhukira ahantu hari igihe ubona nabyo bitagukundira bitewe n'inshingano usanzwe ufite mu rugo ese niba ufite akazi wajya kuruhuka se wenda mu gihe cy'akazi ntako nje wabonye niba se ufite wenda abana batoya cyangwa se ufite nk'umuntu hari ukuntu uba ufite urugo wenda ufite nk'umuntu w'umukecuru mu bantu wenda ukubyara cyangwa se wabyaye umugabo wawe ukabona n'undi uri bumusige mu rugo ngo ujye nyine ni ukureba ibyashoboka kimwe kidakunze akunda ikindi ariko nyine icya mbere twavugaga ni uko agomba kumenya ubuzima bwe mu gihe rero umeze gutyo hari n'igihe utazi icyo ukeneye nicyo kibazo ariko nk'ubu turi gukora iki kiganiro niba wumvise hari ikintu nyine hari ukuntu bikubayeho nyine muri wowe ukumva impinduka ukumva urashaka kuba wabitekerezaho bikakunanira basi tuvugishe namvugishe tuzafatanye turebe ikintu cyamufasha kuruhuka igishoboka kuko ibisubizo biba ari byinshi cyane kuko niyo ugiye kwa muganga mu buryo bakuvuramo ni ikiganiro mugirana bwa mbere iyo kitagukijije hari imiti bakoresha igufasha antidepresa irahari noneho iyo imiti idakunze babikoresha byombi kandi umuntu arakira ushobora gutwara igihe kinini ariko urakira niyo mpamvu rero njye mbwira abantu bagiye inama ntugategereze ko ibintu bitinda iyo umuntu abangamiwe icyumweru kigashira ukwezi ugashira ugatangira kujyana bya bimenyetso by'agahinda gakabije ukabona ibyumweru bibiri birashize ndetse n'ubu twabiganiriyeho umuntu ari kubyumva ukabona ufite ibimenyetso witinda witegereza umwaka utaha ntabwo bizikiza nta kintu wakoze ugomba kugira icyo ukora nyamara umpamagaye cyangwa se ugahamagara n'undi barahari ushobora kuba yumva atari kunyiyumvamo cyangwa atanyisanzuyeho ariko barahari ni indwara yo kwivuza
rero niba umugabo atabyumvise wakoresha ubundi buryo cyangwa se niba ubona bigucanze basa mvugisha uko ntago nabwira ngo uzakoresha ubu buryo ko mu rugo abantu bayo mu buzima batandukanye ngenze ibintu nakoresha bitandukanye bikamfasha ariko ibyamfasha nimbe kubwira we hari gihe bitakora ahubwo kazatuma usenya bitewe na n'urugo rwawe ko hari nk'umuntu ufite mama we bumvikana umwana mwiza kandi abona agiye yaruhuka gahita avuga ati akabwira umugabo we kandi umugabo we yubahanyira bukwe ati mama yambwiye nyine kanshaka kandi ukamara nk'iminsi biruka buraruhutse ukagaruka ariko hari abo bidakora hari udafite ababyeyi hari udafite n'ahantu yajya hari udafite n'ubwo bushobozi bwo kugira ahantu ajya ngo aruhuke hari udafite mbese hariho n'abava mu ngo ngo ba mama barababwiye ngo nta makuru yo mu rugo rwakeneye kuzigera yumva ati niba ugiye sinzi abantu ugarutse urumva rero ntago inama naguha ibintu n'ibintu biba biri personnelle ni ukumva ikibazo ufite tukumva uko ibyashoboka ku buzima bwawe akabyo tukugiramo inama ariko n'ubundi nyine cya mbere ni uko ukira ukamera neza kandi witegereza ko uzanagira depression twabonye ahantu bituruka witegereza ko uzagira depression menya kujera ibintu iyo nzi idakoropwa uyu munsi ntacyo waba sibyo ubwo buriri utabukorobye ntabwo byarangira ubwo buriri ugiye ku kazi utabushashe ntabwo wasanga bwavuyeho cyangwa bwarigise sibyo ibyo byombo byose utabyogereje rimwe nta kintu waba nabyo ntacyo byaba nyine menya ko ubuzima bwari bwo bw'ibanze wihe nako kanya uruhuke nawe emera nk'urugero nagwahe rw'umumama nyine warembye kubera no kutagira umukozi no kutagira iki yambwiraga ko adashobora kwicara mu nzu atarakoropa ko adashobora kwicara mu nzu abona ibyo baririyeho bitogeje ariko ugomba kurenga ibyo ngibyo kuko ntabwo amasahane n'amakaro n'isima bikurusha agaciro niba wumva umubiri wawe ugusaba kuruhuka ruhuka n'uruhuka uraza kubikora kandi neza urugo n'urwawe ntabwo wari uzi kuwukubita ngo ntabwo wakorobye ntisire umukozi wo mu rugo rwawe hari umuntu uguhembera ukwezi ibyo bintu uzabikora mpaka ugize imyaka yose uzaba ukiriho muri urwo rugo kuki bikwangiza byihorere niba wumva udafite imbaraga zo gusasa bireke nuza kubona imbaraga uraza gusasa kandi usase neza nyine ruhuka ruhuka hari n'akandi kantu nasorezaho bajya bajya inama muri mama bradeshawa akabwira umukobwa ngo uramenye ngo ntuzamenyereze umugabo ibyo utazashobora gukora igihe cyose iyo ugiye gushaka ntabwo uba ubizi ibyo utazashobora gukora igihe cyose uretse ko ngewe inama nta n'uwo nayigira mu gihe ubishoboye arirwo rurimi yumva cyane ko ibintu dukorera abagabo baba babikunda niba ubona ibintu mukora bimushimisha neza urabireka kubera iki rega umuntu mubona ugomba kumwereka urukundo ikibi ni uko wenda hazamo twa tubazo tubindi nyine bikaba bibi ariko niba waragize imana ukabona ikintu mukorera akishima ngende umuntu wakomeza ukagikora wivuga ngo ntumenyeze ngo ibintu ngo tuzakomeza gukora iyo ugiye gushaka ntabwo uzi ibyo bintu ariko niba wumva unaniwe wenda hari ikintu ujya kumukorera bimubwiye uti mbabariya ndananiwe ndaza kubigukorera nyuma cyangwa nzabigukorera nyine mu kinyabupfura ariko nutegereza ukazagira depuresiyo uzagira uvuga uti mva nayabyikorere yakubwira ati wampaye amazi yo kunywa reka wese ntabwo uzi ahari noneho bibe bibi hazemo n'inkoni hazemo n'iki kandi warabaye deprime wifitiye agahinda noneho rero nibwo wazakubita urushyi kuko usanzwe umeze nabi uhorana isereri uhorana umutwe uhita wikubita hasi urapfuye umugabo yishe umugore ariko hanyuma kandi wambwa ni nk'uko kanya yabivuze arangiza ukaza kuza kwifuza ko muri buze no ku inshingano zindi zisaba amarangamutima kandi amarangamutima yamaze kuyica hanyuma byamunanira ukaba ugiye kwigira hirya iyo ngiyo ngo umugore byaranze ntese byari gukunda gute kandi nyine erega mu rugo twebwe tuba turi mu ngo umugore n'umugabo nibo babiba nibo banasarura ibyo washyize mu rugo nibyo uzakuramo umugabo wawe wanejeje umunezero azawukugarurira niba wamuteye siteresi azayigusubiza ndabireba n'ibindi nabyo ni nk'uko ngo yego ngayo ngoko hanyuma nyine dusezera ese ubundi ngira asezera narumiwe ku musozo nyine niba ufite umugabo ufite ya kamere ya myitwarire yo kwikunda cyane umenye ko akumanipira umenye ko agukinisha akina n'amarangamutima yawe iyo utangiye gutekereza ngo usunge uko cyambabaza gutya reka mfate umwanzuro basi ntangire nkore bizinesi wenda nanjye niyubake reka mve muri urugo atazanyiciramo
reka ngire uwo natabaza ngire inama hanyuma umugabo agahita aza nyine yamaze kubona ko wabibonye agatangira kuza ati ihangane shere wanjye ndagukunda ni ukuri niwe mugore wa mbere ku isi akaguha imana akagera gute ukaba ucishe bugufi utakazongera nyine ubona bimeze gutya bimeze gutya iyo myitwarire nyine ubona ari afite iyo myitwarire twavuze kandi narcissisme uwo muntu yifite abari narcissist nubona bimeze gutya ntuza ntuzirushye sinkubwiye ngo uzagende usenge kuko ntabwo bizashira sinkubwiye ngo uzagende ngo umujyane kwivuza ntabwo bizakira nyine ntago azakira ubwo nubona nyine ubuzima urimo bukurambiye wafata ikindi gisubizo wafata undi mwanzuro sinakubwira ngo va mu rugo ariko ubishoboye waruvamo kuko ntabwo bizakira ubundi abajyanama banyaba kuri iki kintu iyo amaze kumenya ko uyu muntu ariyo myitwarire afite abagabo bose ntabwo ariko bameze ariko numara kumenya ko ariko bimeze babagira inama bumva byose nyine iterambere bakoze ubushakashatsi mu bihugu byo hanze bavuga ko uyu muntu ufite imyitwarire mutagomba kubana noneho bimenye mwabanye mutagomba kubyarana kuko bituruka no muri gene suruse yabyo ni muri gene umwana ubyaye ni uko nko kamera kandi kubana n'umuntu nk'uwo nguwo umuntu warapfuye ahagaze nyine akugira gutya ni ukugukinisha mu marangamutima ni ukwikunda nta kwitaho ntagira impuwo muntu nta kintu kimwe agirira impuhwe niba wundi ujya kumva ngo nari nagiye kubyara ngo we ngo yagiye ngo niba ngo yazanye ngo nsangazanye undi mugore bene abo bantu nta mpuhwe agira hari umuntu ushaka kugira umugore agiye kwa muganga ibise bimumereye nabi agatekereza undi mugore ntabwo bibaho nyine ibintu akagukubita neza ngo haze abashyitsi mwumva ugomba gusohoka useka nta muntu n'umwe nshaka azamenya ko byabaye hanyuma ubwo bamyenda nabo bonye ngo yarankubitaga ariko nkaba ngomba gusohoka nseka nusohoka ukagaragaza umubabaro arakwica noneho nyine mbere ntabwo twari tubizi nanjye ibintu maze nk'amezi abiri mbibonye kuko nibwo natangiye kubikoraho ariko aho mbiboneye maze kubona ko mbonye nyine umuntu tubana ariko nk'uko ameze sinakurwa niro cyane se ko batazahinduka ariko nyine ndumva twavuze ibintu byinshi kanya reka ngushimire reka ngushimire wakoze cyane kandi gukora kongera kwibutsa abagore no kwibutsa imiryango muri rusange n'abagabo baba batererana abagore babo haba mu nshingano zitandukanye z'urugo urumva nyine mumenya agaciro k'abagore banyu twavuze ku bagore cyane cyane umenya agaciro kumenya urwo rurimi avugamo nimba arimo no kuvunika koko urimo urabibona kandi ko avunika wenda ashobora kuba atagize n'ubwo butwari bwo kubikubwira kubera ko aranamuhabuye wenda yatangiye kuvuga ikintu uramutwama mwumvisha ko ari umuntu uri aho ngaho udakwiriye no kugira ikintu avuga cyangwa se ari umuntu waremewe kuvunika cyangwa ukanamwumva ntusubize ntubihe agaciro kandi umuntu arababaye wowe uhora umududiramo ibi ibintu bibi gusa amagambo mabi inkuru inkeke ibintu bibi gusa nibyo ahora yumva ubuzima bwe bwose mwakoze cyane rero kubana natwe nizere yuko ikiganiro tugize aricyo mwavanyemo nizere yuko rwose icyo buri wese mesaje yamurebaga abashije kwikuramo mwakoze kubana natwe imana ikomeze ibarinde bye